ndagusuje kandi nywahe ikaze kuriwo wese ukurikiye the hot sport reka nizere kumeze neza cyane aho ahoherereye hose hanyuma rero ngiye amazina ya yanjye ni Diane mahirwe nigihe tugiye kuzajya tubana kuri cane the hot sport tuzajya turebera hamwe ibintu bigiye bitandukanye lifestyle o, tips zigiye zitandukanye fashion bigezweho hirya no hino bitandukanye aho gusohokera so tuzajya tubroginga mbese ibintu byinshi byiza bigiye bitandukanye byagufasha kuruhura mu mutwe nyirukundo umeze neza ndetse uke nibintu byinshi bigiye bitandukanye ni hano ugiye kuzajya ubisanga kuri the hot spot rero niba utarakora sabusikurayibe ndakwibukije rwose ndakwibukije cyane kugira ngo usigage uyikoze kuko nta kintu ugiye kuzajya rwose wongera kubura ugiye kuzajya wigira ibintu byinshi bigiye bitandukanye mbese ugiye kujya uza kuri yicino wumva wiyiveho nyine wumva waruhutse umeze neza cyane rero ikaze no mu kanya gato tujya mu kiganiro naguteguriye eh, kuganira kuri uyu munsi oh, natinze rero <coughs> sama is caming ubu nyine isama sama yabaye isama hano muri iyi kigali sinakubwira ahantu hose ni sama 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 samasama iscamiyingi ndasohokera he ndatembera he ajya hehe ndambara iki muri iyi sama ubu nibyo bigezweho rwose nibyo bintu biri gucika hirya no hino sama isama iscamiyingi isama iscamiyingi sama tuyirimo ndetse twazanyije no kugeramo ubu rero isama nyine ibihugu byinshi biri muri sama ahantu henshi bari muri sama kandi sama nyine ni igihe abantu bose bavuga ati ngiye gusohoka ngiye gutembera muri iyi samba hagezweho iyi myenda muri iyi samba ahantu hagezweho n'aha ibintu rero nk'ibyo ngibyo akaba rero ariyo mpamvu nyine uyu munsi nkuko namaze kubikubwira yuko kwicwa hano rwose utazongera kwicwa n'irungu ugiye kuzajya umenya ibintu byinshi bigiye bitandukanye ubu rero nyine tugiye kurebera hamwe ibintu wakitaho igihe ugiye gusohoka ngiye kukubwira nyine ubwo ngubwo ibintu bigera kuri bine ngiye kukubwira ibintu rwose bigera kuri bine bizagufasha kuba wasohoka ukahacana umucyo rwose bakavuga ati iani umusirimu rwose ni umusirimu ni umusirimu iniby ikintu cya mbere rero ugomba kwitaho igihe wavuze ngo ngiye ngiye gusohoka n ngusohokuaninsuti zanje yekwisohokana ngiye gusohokana na boyfrind wanje niuohokaa na fianse wanje niikingikimenya rokeson yaho ugiye neza amenya okehen umenye neza ahariho neza umenye neza aho ugiye umenye neza uko hameze umenye neza umeny uko bameze umenye neza ndetse ibintu uko bimeze uhamenye neza nyine uvuga ati ku buryo n'urujya no kuhajya ryawo uzamera nk'aho uhazi rero ikoranabuhanga n'ubundi byaratworohereje ubungubu usigaye wicara ukavuga ati shanshaka kujya ahangaha ariko ntahonzi ariko gatima kagatera ati dakoresha gogo map cyangwa njye kuri social media zitandukanye menye location yaho ngaho rero rero ni byiza ko nyine usohokira ahantu wamaze kuhamenya aho haherereye uzineza uko hateye uzi neza inyubako zahouko zimeze uhazi mbese mm -mm. ugiye ku apurika mbese uhazi neza uvuga ati mm -mm. kubera rero nawe naho n'amafoto si bwagezwe muri iyi minsi ifoto yabaye ifoto uvuga ati hariya hantu ngomba kuhafatira ifoto ni byiza rero kugenda ahantu nyine wamenye lokesheni uhazi neza uvuga ngo ngiye ahantu hameze gutya harasa gutya hateye gutya bahajya bameze gutya ku buryo nyine uhajya uvuga ati aho napanze kujya nyine ni ahangaha Uh, niho ngiye kujya atari kundi nyine uvuga ati ndumva mm. muri iwikendeye nsakagusohoka nuza aho uzajya niuzi uko hameze nuzi icyo ushaka mbese muri wowe uh, ni byiza ko rero niba upanze gusohoka nyine upanze gusohoka ugomba kwita kuri location yaho ugiye ukavuga ati ngomba kuzajya hano nyine ngomba kuzajya ahangaha ahantu runaka ni abantu batubwiye ngo reba tubamamarize niba mubona iri kuvuga ngo ahangaha iki ni iki rero ni byiza ko nyine niwe uvuga ngo ngeye kujya ahantu ngiye gusohoka nshaka kuruhura mu mutwe ni byiza ko nyine ujya aho hantu wahapanze uhazi neza uzi uko hameze noneho bitewe n'uko nyine wowe muri wowe umeze ufite ahantu ushaka kujya ni byiza ko umaze ukareba rokeshoni tuvuge yuko reka tuvuge ko Hara ba baba ba ukwabo bavuga ba bugati. ntabwo nkunda ahantu haba hari abantu benshi ni byiza ko rero niba udakunda ahantu hari abantu benshi nyine ugomba kumenya nanone bizagufasha kumenya rokesheni yaho ugiye gusohokera ukavuga ati hari ahantu se haba akavuyo ukamenya niba haba akavuyo ukamenya abantu benshi niba haba hari abantu benshi niba nyine udakunda akavuyo udakunda aha hantu nyine ngo habe hagezweho muri iyo minsi abantu bose basohoke umwe asohoka undi yinjira undi yinjira niba utabikunda ni byiza kumenya rokesheni ukamenya niba koko hari ahantu ari ahantu hatuje bitewe n'ibyifuzo byawe nyine niba udakunda ahantu hari akavuyo hari abantu benshi oh ni byiza ko rero umaze kumenya lokesheni ukavuga ati ha hantu nyine ahantu ngiye hahwanye n'ibyifuzo byanjye hahwanye no gushaka kwanjye nyine niba nkunda ahantu hatari akavuyo ahangaha haratuje cyane ko nyine niyo waba na boyfriend wawe cyangwa fiyanse wawe ni byiza ko nyine musohokana iyo mwasohokanye nyine muba mugomba no kuganira iriya mwarya ahantu hari akavuyo wumva utisanzuye wumva nyine utisanzuye ni byiza ko rero ubanza ukamenya lokesheni y'ahantu ugiye neza ukavuga ati nyine nzasohokera hano hameze gutya biragufasha nyine biragufasha ukamenya ahantu ugiye nyine ukavuga ati ntaha hameze gutya biragufasha nyine icya kabiri rero kindi wowe ugomba kwitaho niba ugiye gusohoka ni ikingiki reba neza icyo uzambara wamaze guhitamo lokesheni y'ahantu uzajya ni byiza rero noneho guhitamo icyo uzambara nari nagenda wari wagenda ahantu ibyo bintu niba byarakuweho ni ukuri gukomeje ndagukomeje cyane wihangane nyine uhatereye ibaba ariko ntabwo bizongera kukubaho rero kuva kaze sabscra bkthe hot sport zajya hamwe ibintu byinshi biye bitandukanye menya neza icyo uzambara wamenye lokesion yo ahantu uzajya wamenye uko ibintu byaho bimeze wamenye uburyo hameze wahabonye neza mm, nyine bitewe n'uko uri uumusirimu cyangwa ugomba kuba umusirimu ni byiza ko ujya ahantu <clears throat> ukambara bitewe naho ugiye ni byiza rero uko rero niba wapanze gusohoka wapanze gusohokera ahantu runaka ni byiza ko ugomba kumenya icyo uzambara niba wamenya ahantu uzajya burya iyo ugiye ahantu uravuga ati ndambara gutya turabizi neza ko iyo ugiye gusenga nyine wambara nk'ugiye gusenga waba ugiye gusohokana n'inshuti zawe jasiti fo ciri ukagenda wambaye nyine wagiye guciringa waba wagiye kureba bayi furindi wawe ukamenya uko urambara ni byiza rero yuko nyine niyo ugiye gusohoka ugomba kumenya icyo uzambara ni byiza ko wambara bitewe n'aho ugiye rero nibyo bizagufasha ukaba umusirimu ndetse ndetse naho wasohokere bakavuga ati uramuntu ni umusirimu rero nyine nk'uko nabikubwiye nk'uko ndi gukomeza mbikubwira ubundi iyo umuntu agiye ahantu aba agomba kumenya ese abantu bagiye hariya bambara ibintu bimeze gute baba bambaye gute batari nka kwa kundi nyine ugasanga ugezeyo mpanda wambaye hizi wambaye agakanzu kawe nyine k'ubusa keza kari nyine kari sekise wagirayo ugasanga abantu baho bose bambaye batabikomeje gusa kandi we wabikomeje aho ngaho rero ntushobora na gato kandi wasohotse ugiye kwishimana n'inshuti zawe ariko nyine kwa kutamenya cyangwa kwa kudategura icyo ugomba kwambara nyine urahageze nyine ndese uraraburije rero nyine ni byiza ko umanza ukamenya lokesheni y'aho ugiye ukayita uvuga ati noneho ugomba kwambara kuno kunogewe impamvu ndi ibi kukubigwira ibingibi ibingibi ngewe byambayeho njyewe niyambitse agakanzu n'udukweto ngezeyo mbona abantu baho bose baba byoroheje kandi ubwo ngewe ntigize imbebi ehe nambaye nyine ni byiza ko rero nyine ubyitaho ubwo muri icyo gihe nyine nange nahatahere yibaba ariko ni byiza ko nyine niba ugiye gusohoka nyine wamenye rokesheni y'aho ugiye ugomba gukurikizaho nyine icyo uzambara ukareba umwenda uzambara ujyanye naho ugiye bitewe n'abantu wasohoke uko bambara cyangwa bitewe nyine n'ibigezweho muri iyo minsi hari ahantu nyine umuntu asohoke ugasanga nyine abantu bari aho bose bambaye ibintu bigezweho rero ni byiza ko nyine niba wapanze gusohoka umenya rokesheni ugahita ukurikizaho icyo uzambara icya gatatu rero kindi ugomba kwitaho igihe wapanze cyangwa wateguye kuzasohoka cyangwa uzajya ari utuntu n'inshuti zawe icya gatatu rero ni ikintu kireba neza icyo uzafata cyangwa icyo uzanywa wari wajya ahantu rero ukajya ahantu ntaguze ibiciro gusa nyine uravuze ati idasohotse nyine ngomba kwaka bakakuzanira bakakubwira ngo urafata iki kwa kutamenya nyine ibiciro ukavuga ati ndafata kino uzi ko ari ibisanzwe by'ahantu wagiye noneho ngo urabikonsomye urabikonsomye urarangije amaherezo nyine nyuma nyuma na nyuma bazanye fagitire wareba fagitire ugahita wipfuka mu maso ati yesu we yesu we yesu we ntabwo ibintu bibaho ugahita usanga ni amafaranga ufite ubwo muri icyo gihe nyine ntabwo wagenda utabishyuye muratangira uhamagare inshuti zawe uhamagare besite furindi zawe uhamagare inshuti zawe ati mwamba barirukanka amafaranga kuko wanyuhereza aya mafaranga ko ndahantu runaka ntizayagusubiza ni byiza ko ujya ahantu warebye icyo uzafata ukamenya ati aha hari ahantu ngiye ibiciro byaho bihagaze gute bahabiki nanone kandi ukamenya umwihariko w'aho hantu kuko hari ahantu usanga nyine bazwi ku mufu cyangwa se ama milike sheki cyangwa ibindi bintu bigiye bitandukanye rero ni byiza ko nyine uvuga ati nibaha hantu nyine ikintu cyabo cya mbere nyine wavuga ngo bazi gukora cyane kiba kiryoshye byatari cy'umwihariko wabyo ari milike sheki ukavuga ati niyo nzafata uzi amafaranga ndetse bikakurinda no gutagwaguza amafaranga cyane niba nyine wavuze ngo urasohotse uzi icyo uzafata niba uzi icyo uzafata nyir'uragenda ugifate winywere birangire rero nyine iyo utabipanze ushobora kugerayo ugasanga uyifata ibintu byinshi bihenze ntabwo wabipanze kandi nyine oh bitewe n'ubushobozi bwawe nyine urabona bitaravamo neza gusa ati ''nese ko nahageze kandi nyine ngomba kurya kundi nyine'' rero ni byiza ko nyine umanza ugapanga niba ugiye gusohoka ahantu ati ''nzasohokera se harahenze cyangwa hararinganiye'' ukamenya nyine nicyo uzafata kuko bizagufasha nyine no kuba kutaba wa muntu nyine utagaguza amafaranga bizagufasha kandi rwose gusohoka nyine uzi icyo urafata nta nubwo bigoraba abantu baza kutubaza ati'' ese urafata iki ngo ujye kwaka ni yo kurebamo iyo wagiye nyine uzi ico uragenda ukicara ugatuza baza kukubaza ati ndashaka kino mm, uuri numusirimerega uvuga ngo ndashaka kino mm, u bizi neza io urafata byiza ko ukareba uka ati se ibi bya bimeze gute ni byiza ko nyine wamenye location atainkwakund ugeaykz emezu neza ugiye gufata icyo kurya cyangwa kuya ubwo mm -hmm. niba ukizi byiza cyane noneho bwa eo buri kwiyongera aha kandi na n'umuntu rwose uzagucishamo ijisho nyine kubera uzabuze icyo uzije gufata ntabwo uzamira nka wa bandi ati se ugasanga nyine bari no kukubwira ibintu ugasanga nta mafaranga ufite kandi wahageze wahageze nyine nakundi ubwonko bwo wahageze ntabwo uragenda ntabwo ukosomye gusa nyine ushobora no kugenda gusa ariko ntabwo bigaragara neza ni byiza ko nyine niba wasohotse nyine ugomba kuba uzi icyo uzafata hanyuma rero icya nyuma nk'uko nabikubwiye ko ndi kukubwira ibintu ugomba kwitaho igihe ugiye gusohoka ni iki ngiki iga kwikunda. amaherezo rero burya ibintu byose burya umuntu wikunze uko yaba ameze kose uko yakwambara kose aho yaba yagiye hose ntabwo umuntu apfa kumucishamo ijisho impamvu rero ndi kukubwira kwikunda hari ukuntu umuntu asohoka yasohokanye n'inshuti ze cyangwa yasohokanye n'umuntu runaka cyangwa yisohokanye ukabona ntabwo atuje na gato arareba hirya no hino arareba hirya no hino ari kwimana ntabwo nyine ari kumva yisanzuye rero nyine iyo utikunze tuvuge wasohotse nyine iyo twasohotse haba hari abantu benshi batandukanye uhura n'abasirimu benshi uhura n'abakire benshi wahura n'aburusha ubushobozi nawe nyine ugasanga niba wahageze uri kureba ureba aguze ureba aguze ati mbega umuntu wambaye neza mbega umuntu wambaye neza mbega umuntu umeze neza mbega umuntu uri kurya ibintu bihenze no kwikunda wowe ube wowe niba urijyane ube jyane nyine utwo duce ufite nyine utwikunde muvuga ati natse milike nyine y'ibihumbi bitanu nyine ubwo niyo ndangwa abari kureba abari hirya no hino bari kubatsa ibintu bihenze wibitaho wowe nyine wikunde kandi wigirira icyizere icara ushyira umutima hamwe wumva utuje muri wowe nyine wumve ko uko wagiye wambaye ni ukuri urasa neza urasa neza urasa neza rwose w'ijya ahantu ngo nurangiza uraranganya amaso were gutuza uvuga ati mbega abantu bambaye neza utangire wifekatisha ahantu na aje rwose ntabwo hahwanye n'ubushobozi bwangi wowe yaha burya iyo wikunze iyo wikunze ukumva wifite ikizere ukumva urasa neza bifasha n'abakuri reba kumva bagukunze ariko nyine ni buri wa muntu utavuga ati ntabwo nikunze atireba ukuntu umeze reba abantu bari hano ukuntu bambaye reba imisatsi yabo ukavuga ati ngendanwa asa nabi no ikunde niba wasohotse wagiye kuruhuka wagiye kuruhuka wagiye kuruhura mu mutwe wawe tuza muri wowe witonde ushyira umutima hamwe wagiye kwishima wagiye kuruhura mu bwonko bwawe rero nutangira kureba babandi ngo ni wambaye nabi hano ni nge muntu wafuye kuri hano urahavana umutwe ukurya kandi wagiye ugiye kuruhuka ariko kwagusohoka kwawe bigiye kuba bibi kubera kudatuza muri wowe ikunde nyine ubundi bajya bavuga ngo ikintu abantu benshi babura ni serifura igihe rero wifitiye urukundo umva abantu bose bazagukunda pe igihe nyine uterekanye ko wifitiye icyizere ni ukuri nta muntu uzagukunda nta muntu wakundana n'umuntu nawe ubwe yumva atifite ikizere ikunde wumve ko wasohotse uri wowe nyine uri wowe diane ndingewe n'asohotse ndingewe nta kindi kintu ndakora uretse kuba ngewe nyine nkashima uko ameze nkasohoka nkishimira utwo dukeya mfite bizafasha ndetse no muri uko gusohoka kwangiza atahameze neza cyane bugate umunsi wanjye ugenze neza ibintu biracamo ngenguko rero nyine ibintu ugomba kwitaho igihe wowe ugiye gusohoka we mukobwa we muhungu nubwo navuga nubwo nibanze cyane ku bakobwa gusa nawe muhungu birakureba kumenya lokasiyo y'ahantu ugiye ukamenya icyo uzambara bitewe n'aho ugiye ukamenya icyo uzafata bitewe n'aho hantu uri utagezeyo ngo uvuga ati ndashaka kino kandi utazi fagitire cyangwa utazi uko kigura bigatuma usanga n'amafaranga ufite cyangwa bigatuma imibare yawe ipfa icya nyuma nyine rero ni ukwikunda ari byo abantu benshi basigaye bashishikarizwa cyane ikunde ukunde ukomeze ukunde nyine wowe ubwawe iyi rero ni de hoti sipoti y'ingenzi iti hane mahirwe tuzajya tubana mu biganiro byinshi bigiye bitandukanye nk'uko nabikubwiye eeeeh lifestyle sty udutipsi dutandukanye tuna blogging ibintu byinshi bitandukanye mbese tuzajya tubana nubwo uyu munsi nyine tutabashije kubonana cyangwa nabashe gukora aka video ngaragara gusa uba uh, bizakunda ndetse uzishima rwose kuba hano kuri the hot sport rero uh, mukomeze kugira ibihe byiza reka mwibutse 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 rwose mwibu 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 ukore subscribe kuko tugiye kuzajya tubana uh, tugiye gutwika mbese tugiye gutwika ugiye kwiga ibintu byinshi bigiye bitandukanye rero imana ikomeze kubarinda cyane ndabakunda cyane